Reka tubahe ikaze kuri Rwanda 24 TV. Mwe mwese mudukurikiranye muherereye mu bice bitandukanye by'igihugu cyacu ndetse no hakurya y'imipaka, ubwo ndavuga abari muri Afrika, i Burayi ndetse na Amerika. Uyu munsi tugiye kuganira ku nsanganyamatsiko ifitanye isano n'uburezi bw'u Rwanda, aho tugiye kwibanda cyane cyane mu guteza imbere imyuga n'ubumenyingiro mu mashuri ya leta ndetse n'amashuri yigenga. Ese igihugu kibona gute ubumenyingiro mu Rwanda? Ese abaturage babyumva gute? Ese amashuri yo akora ibyecyanye n'ubumenyingiro bo babibona gute? Ese barabyitabira? Ese urubyiruko, ababyeyi barabyumva? Turaza kuza kuba turi kumwe na bamwe mu batumirwa, tuza kuza kuba kubereka mu kanya tugiye gutangira ikiganiro cyacu cyo kuri uyu munsi. Reka dufate akaruhuko gatoya, ubundi tuze twakira abo batumirwa banatwibwira abaribo. Mu bijyanye n'ubukanishi, tuzasuzuma ibinyabiziga by'abaturage. Amatangazo yatangiye kunyuraho kugira ngo n'abaturage numvise babimbaza, abafite ibinyabiziga, abafite amamoto, abafite amagare, abafite amagare afite ibibazo, dufite abantu bazayabasudirira cyangwa se bakayabasanira. Ngaruka nuko ukunda kubivuga nka injeniyeri nkuko ivuga diregiteri, buriya igikomeye iyo umuntu yize umwuga ntabwo ashobora kubura icyo akora. Umusaruro urahari, nihereyeho nko mu bana banjye, umwe yize ubumenyingiro, ubona aho ari hanze yashoboye kwiga, yiga na kaminuza, ariko kuri iki gihe arakora kandi akora mu byo yize ku buryo ubona bimufasha. Abafite amapikipiki ariyo mamoto, nabo tuzabakorera services zijyanye na maintenance y'amamoto. Aba nashishikariza rero ababyeyi cyane cyane gufasha abana kwiga ubumenyingiro. Nitwa Engineer Ruzindana Eugene, aba ndi umuyobozi w'ikigo kigisha imyuga cy'Ikavumu i Nyanza. Murakoze. Nitwa Kajyambere Patrick, aba ndi Vice Mayor ushinzwe iterambere ry'ubukungu mu Karere ka Nyanza. Tugiye gutangira ku muyobozi wa Kavumu Tibet School. Ubusanzwe tumenyereye ko muri gahunda zitandukanye z'igihugu bashishikariza abantu kwitabira gahunda yo kwiga ibyerekeranye na tekiniki, imyuga n'ubumenyingiro. Ariko turagira ngo dutangire turebera hamwe, ese ubundi iyo bavuze ubumenyingiro ni iki, kugira ngo n'abadukurikiranye babanze basobanukirwe neza ibyo twita ubumenyingiro, kugira ngo babashe kuba banabyitabira babanje kumenya ibyo ari byo. Urakoze. Ubundi iyo bavuze ubumenyingiro bavuze n'ubumenyi bushingiye ku bikorwa bifatika. Ntanze nk'urugero nko kuba umuntu yitwa umuhinzi, ntabwo bigomba kuba izina gusa, ni urugero ntanze, bigomba kuba afite ahahinga, akaba afite n'ubumenyi mu bumenyi navuga ko ari nk'ubw'ikirere, akaba azi imbuto ashobora gutera, uburyo azitera n'igihe azasarurira, kandi agasarura byinshi. Icyo gihe aba atandukanye n'umuntu witwa umuhinzi utagira aho ahinga,
utazi nuko bahinga ategereza ibyo yaguze gusa akajya nko mu isoko guhaha gusa ariko atazi aho byavuye icyo gihe umuntu yitwa umuhinzi ariko afite ahinga kandi akeza agasarura byinshi tikiri kuri byo ngibyo misengera ikibazo cyo kwibaza ese na mbere ubumenyingiro bw'abagabo ndagira ngo umwe mwadusangiza kumva n'imvano y'imyuga n'ubumenyingiro mu Rwanda niba mbere harabagaho ubumenyingiro cyangwa se niba butangiye muri kino gihe cyavuga ubumenyingiro mu Rwanda bwahozeho kera cyane no kuri Gihanga nanone ndatanga urugero no kuvuga ngo abantu mu Rwanda abanyarwanda bari bazi gucura ari ugucura intwaro za gakondo biziriya bite za gakondo amacumu n'ibindi imyambi bari bazi kubaza kuko muzi intebe ibiti za Kinyarwanda buriya bazikoreshaga ibiti kandi bagakoresha ibyuma bacuze kandi bakabiha icyo nakwita imiterere cyangwa forme twiti ya Kinyarwanda abanyarwanda bari bazi ibintu byinshi cyane yego mu rwego rwabo kuko urabona nka kiriya gishanga cyashenga muri Nyabugogo kiriya cyavagamo umunyu biriya bikangaga barabikoraga bakabitwika bagafata ivu ryayo bakabiyungurura hakavamo umunyu nta uyu munyu tureba waje wazanywe n'abazungu tugarutse ku muyobozi ushinzwe iterambere ry'ubukungu mu karere ka Nyanza noneho ku ruhande rwa leta tubona neza ko muri ino minsi leta irimo irashyira imbaraga mu gukangurira abaturage ndetse n'urubyiruko mu kwitabira ubumenyingiro ese mubona ubumenyingiro mu Rwanda hari umusanzu butanga mu iterambere ry'abaturage by'umwihariko mu karere ka Nyanza murakoze mu karere ka Nyanza ubumenyingiro bufite uruhare runini cyane mu kuzamura ubukungu bw'akarere ka Nyanza ariko nk'uko n'ubundi ari bitike y'igihugu kugira ngo urubyiruko rwacu rubone icyo rugomba gukora mu buryo bwihuse rubabyarira ubushobozi bwo kugira n'ibindi bakora navuga ko uri mu karere ka Nyanza iyo ugiye kureba mu by'ukuri nk'agakiriro uzuye mu karere ka Nyanza usangamo rwa rubyiruko rwagiye rwiga iyo myuga kandi iyo agakiriro kakoze neza bya bindi twifuza kubona nka turaje mu karere ka Nyanza byabikorwa nk'uko umuyobozi w'ikigo yabivugaga ari ukubaza ari ukusudira ibyo byose bituma serivisi yihuta mu karere ka Nyanza kandi bigatuma na byo twifuza mu bijyanye n'ibikorwa abaturage baba bifuza bibasha kubageraho hafi kandi bikozwe mu rubyiruko rwacu iyo tugiye kureba mu karere ka Nyanza bidufasha cyane iyo rwa rubyiruko rwagiye rukora aka kazi kajyanye n'ibyo kize bijyanye n'imyuga tukiri kuri ibyo ngibyo nubwo mumaze tugaragariza ko hari icyo ubumenyingiro bufasha mu iterambere ry'akarere ka Nyanza ariko nanone haracyari n'ikibazo cy'imyumvire ku baturage ndetse no ku rubyiruko rumwe na rumwe aho wumva ko umuntu ugiye kwiga ubumenyingiro aba agiye guhinduka ikirara cyangwa se umubyeyi akumva ko umwana we atakwiga ubumenyingiro ko yigwa n'abantu b'abasitari abantu afite gahunda kuri icyo ngicyo cyo mugitekereza bike mu buyobozi mu bibona mute ese hari icyo mubikoraho urakoze ibyo byari bya imyaka yatambutse aho hari uburyo abantu babyeyi bagendaga babyumva mu buryo butandukanye ariko ntabwo neza kubera umurongo w'igihugu cyacu cyashizeho ku bijyanye no kugira ngo turusheho kuri mobilisation cyangwa kubukangurambaga ukwegera ababyeyi n'urubyiruko ubona imyumvire igenda ihinduka kuko uyu munsi ugiye kureba nko mu karere ka Nyanza ufashe nko myaka yatambutse wasangaga ibigo byari bikeya wasangaga ari ibigo bibiri bitatu
byatangiye ku munsi twatugeze ku bigo 14 icyo ni kimwe kigaragaza kandi ukabona ko nabigenga bagenda bigiramo uruhare mu byo 14 usanga harimo ibigo 9 by'abigenga icyo ni kigaragaza yuko mu byukuri antu imyumvire yatangiye kugenda izamuka ariko no kubera ko na nkatwe twagenda nama n'abaturage aho rusanga bagenda basaba ko mu byukuri amashuri yagenda begera iki nacyo nicyo twashimwe bwacu bw'igihugu kubera ko uyu munsi umurenge yose ari wajyamo za TVT kubera ko ni request abaturage bagiye bagira gute basaba aho usanga mu nama icyo kikwereka ariko imyumvire yatangiye kuzamuka ariko nuno ntawe twarekeraho nukomeza kubaganiriza ku buryo n'abandi bose baterwa yagere ku rwego kubyumva n'abatangira kubyitabira ariko igikomeye cyane nukomeza gushimiza igihugu nuko TVT yatangiye kubegerana ko numwe warugenda ugira gute uzamuka mwakoze tugarutse ku muyobozi w'ikigo cya Kavumu TVT icyo turi kubona hari urubyiruko ruri kwiga tekiniki imyuga n'ubumenyingiro ariko nanone aracyagaragara umubare mutoya w'abari n'abategarugori bitabira kwiga ubumenyingiro mubona biterwa n'iki mubona hakorwa iki kugira ngo tubone n'umubare munini w'abari n'abategarugori bitabira kwiga imyuga n'ubumenyingiro urakoze cyane ani icyambere uriya mubare ugaragara mutoya bari n'abategarugori mu bumenyingi mu nyigisho z'ubumenyingiro biterwa n'ibintu byinshi ariko icyambere ni imyumvire ni umuco n'imyumvire ikigomba gukorwa wenda mbaye ari cyo mperaho ndaza kubabwira akantu kameze nka joke gatoya ano ikigomba gukorwa ni ubukangurambaga no guhindura imyumvire muri sosiyete yacu cyo twakwita nka mindset genize mu Budage noneho tuza tujya muri stage ahantu mu ruganda rukora vewe abayita Forsburg tugezeyo umunyeshuri twiganaga w'inkubaganyi ariko yavugaga byo abaza uwatwakiriye ngo kuki muri uru ruganda nta bakobwa benshi barimo abimubaza kandi natwe muri groupe yacu nta mukobwa urimo ahita amusubiza icyo ngicyo nkubwiye yuko ati mwebwe se ko nta mugore urimo ni imyumvire itari yo mu Rwanda gusa ni imyumvire ya societe yose igize isi muri conception mu myumvire yacu tuzi ko igitsina gore ari cyo kuguma mu rugo nubwo turwana no kubihindura mu Rwanda aho byaranahindutse buriya somehow ariko ku isi yose societe nyinshi zifata umukobwa cyangwa umugore nk'umuntu udafite imbaraga udafite mbese ni nko kugabanya agaciro k'umugore kandi abagore buriya n'abakobwa barashoboye rero twebwe turabishishikariza cyane niyo niko kamaro niko niyo role yacu muri sosiyete nk'abakangurambaga kandi babarimu no mu nyigisho dutanga niyo tuganira n'abanyeshuri umubare mutoya w'abakobwa turawuproteja cyane kugira ngo natwe dutange uwo musanzu wo guhindura iyo myumvire ni imyumvire mibi ariko kugira ngo bivemo nuko dufatanya twese n'abanyamakuru n'ubuyobozi ntibibe kubivuga gusa ariko tukabishyira mu bikorwa nicyo cyakorwa tukabitse ku muyobozi ushinzwe ubukungu harimo harategurwa opening day mu karere ka Nyanza izatangira wa mbere ndetse igakomeza no kuwa kabiri izaba ari itariki 19 n'itariki 20 mubona muri buriya bukangurambaga cyangwa se muri iriya murikabikorwa rizabaho kuri uriya munsi hari icyo mwakwitega ku baturage mu guhindura cyangwa se mu kuzamura imyumvire yabo ku byerekeranye n'ubumenyingiro bwitabira
murabona ari ikintu gishobora kuzafasha mu rwego rw'akarere. Urakoze cyane kuko nigeze ntangira mbivuga ubukangurambaga bukorwa mu nzira zitandukanye, harimo kuganiriza ababyeyi, harimo kuganiriza urubyiruko bereka inyungu zo kugira ngo bige imyuga n'icyo bizabagezaho. Ariko noneho uriya murikusha noneho cyo bizaba ari ukugaragaza noneho bimwe tuvuga ese birahari cyangwa nta bihari. Uzaza rero nk'umubyeyi akabona ibyo abana bacu bakoze, akabona ubumenyi ibigo byacu bitanga, bizaba ari kimwe gikomeye cyane cyo kumva na imyumvire kuko mugenzi wanjye yabivugaga kuba noneho birashoboka koko bya bindi bavuga turabyumva bivuga ariko noneho no mu bikorwa bigira gute biragaragara. Icyo rero turabona ko ari impinduka zikomeye, kandi mpumye neza yuko no mu cya kimwe mwaje mugenzi wanjye kijyanye n'abakobwa n'umubyeyi uzaza agasanga hari umukobwa uri aho ngaho ugaragaza ibyo yakoze n'uruhare ikigo cyabigizemo, ya myumvire izagenda ihinduka kugira ngo wumve ko na za mbaraga kuvuga ngo nta mukobwa w'umufundi yajya kudoda yajya kugira gute, azabona ko mu by'ukuri bya bindi ubuyobozi bw'igihugu badushikariza ari ibintu byiza kubera ko n'aba bakobwa barimo barabikora kandi bigatanga n'umusaruro. Twere nk'akarere ka Nyanza turebonamo imwe mu nzira nziza izadufasha kugira ngo byandi tuvuga banabibone bano barushaho kumva yuko bashikariza abana babo urubyiruko rwacu kugira ngo bige imyuga. Uruhande rw'ibigo abantu bazitabira ririya murika bikorwa rikorerwa mu bigo bitanga serivisi y'imyuga n'ubumenyingiro, abazitabira bazabona iki? Ibigo muzabereka iki? Mwababwira iki? Urakoze cyane. Ni ukuvuga ngo ubundi iyo bavuze ubumenyingiro no gukora ibintu nyine bifatika, reka ntange urugero nko mu ikoranabuhanga tuvuga ngo irembo, ibyo tukunze kuvuga ngo ni siberi. Mu ikoranabuhanga tuzamurika duha serivisi, dutanga serivisi z'irembo, dukora amateleviziyo y'abantu, dukora amalaptop apfuye afite ibibazo, tubadekararira n'ibindi bijyanye n'ikoranabuhanga, byose bizaba bifatika. Mu bubaji tuzazana ibyakozwe n'abanyeshuri kandi bishobora kugurishwa. Hazaba yewe hari na abanyeshuri twigishije bishyize hamwe bazazana noneho ibyo bo bakoze muri kampani yabo. Ni ukuvuga ngo mu bumenyingiro hagomba kubamo no kwihangira imirimo. Mu bijyanye n'ubukanishi tuzasuzuma ibinyabiziga by'abaturage, amatangazo yatangiye kunyuraho kugira ngo n'abaturage numvise babimbaza, abafite ibinyabiziga, abafite amamoto, abafite amagare, afite ibibazo, dufite abantu bazayabasudirira cyangwa se bakayabasanira. Abafite amapikipiki ariyo mamoto nabo tuzabakorera service zijyanye na maintenance y'amamoto. Ibinyabiziga dufite ibyuma bisuzuma ikinyabiziga bikakwereka icyo gipfuye, hanyuma ukagisubiranya cyangwa ukagisana uzi icyo ugiye gusana, bitari ibyo guhambura gusa ngo urashakisha icyo byapfuye. Tuzabikora iminsi ibiri, ahubwo turifuza yuko n'itangazamakuru ryadufasha kubisakaza kugira ngo n'abatari abo muri Nyanza bazaze, kuko murabona muri Nyanza hari umuhanda ugera i Burundi, ugera muri Congo. Ni ukuvuga ngo aho hose abo bose bakeneye izo serivisi. Ntihazagire rero umuntu ufite nk'ikinyabiziga ugira ikibazo muri uyu muhanda wa Nyanza tuhari, banatumenye ko duhari, ko dushobora kubafasha umwanya uwo ari wose. Ikindi, ibyo byose tuzabikorera ubuntu. Iyo minsi ibiri tuzabikorera ubuntu, kereka nk'igikoresho umuntu ashobora gushaka kugura
icyo yakigura ariko n'izo service dutanga ziki zose tuzazikorera ubuntu murakoze cyane tukenye ku musozo ku ruhande rwanyu n'ibigo nagira ubutumwa mutanga ubutumwa bwa mbere ni nuko ubumenyingiro nibikomoka mu bumenyingiro niryo terambere ry'igihugu aho nabonye hose mushobora kurya taguza ibiryo ibiryo bikomoka mu murima umurima uba wahinzwe wenda kera bajyaga guhiga ariko ubu ngo cyangwa bagafata ibyimejeje ndakeka ko nta paradizo igihari imeze ityo umuntu wese w'umunyarwanda bariho mpera ko ni iwacu nakangukire gutekereza uburyo iterambere ry'urugo rwe rihera ku babyeyi birumvikana ariko ababyeyi nabo bakangurira abana gukora ibifatika bibatunga bakihaza ubwo iyo mvuze kwihaza simbavuga ibiryo byonyine mbamvuga nuko uzarebe nk'umuryango ubwo ndabwira abantu dukurikiye uzarebe nk'umuryango witwa ko ari mugari iyo ufite umuganga wize ukagira umunyamategeko ukagira umworozi ukagira umuhinzi uwo muryango urakira murakoze cyane ku ruhande rw'akarere hari ubutumwa mushaka kugenera abaturage muri rusange b'akarere ka Nyanza murakoze reka mubone ubutumwa bugera kuri bubiri icya mbere ni ukubashishikariza kugira ngo bazaze muri iyo murikabikorwa rizaba kugira ngo mu by'ukuri barebe bimwe mu bana bacu ibigo byacu bimaze kugeraho mu kwigisha ibijyanye n'imyuga buriya bitanga ubutumwa bukomeye mu rwego kugira ngo babone ko mu by'ukuri ya myuga tuvuga ari ikintu gifatika icya kabiri nagaruka nuko bakunda kubivuga nka injeniyeri nkuko ivuga diregiteri buriya igikomeye iyo umuntu yize umwuga ntabwo ashobora kubura icyo akora icyo ni ikintu gikomeye cyane kuko unagiye ukana abana bazabikubwira ntabwo yabura niyo atabona wakorera yakwikorera kandi akazamura bwa bukungu ubwe ni ikigaragara ko tubashishikariza kugira ngo bazaze bari ibyo bakwiye kubona bashishikariza abana bacu urubyiruko rwacu kwiga imyuga kugira ngo uzabashe kwiteza imbere uteza akarere imbere kuruteza n'igihugu imbere murakoze reka tubashimire kuza kuri Rwanda 24 TV kugira ngo tuganire uruhare ndetse no ku nyungu urubyiruko rushobora kubona mu gihe rwitabiriye kwiga imyuga n'ubumenyingiro mu Rwanda murakoze murakoze nawe murakoze cyane mu bijyanye n'ubukanishi tuzasuzuma ibinyabiziga by'abaturage amatangazo yatangiye kunyuraho kugira ngo n'abaturage numvise babimbaza abafite ibinyabiziga abafite amamoto abafite amagare abafite amagare afite ibibazo dufite abantu bazayabasudirira cyangwa se bakayabasanira ngaruka nuko akunda kubivuga nka injeniyeri nkuko ivuga diregiteri buriya igikomeye iyo umuntu yize umwuga ntabwo ashobora kubura icyo akora umusaruro urahari nihereyeho nko mu bana banjye umwe yize ubumenyingiro ubona aho ari hanze yashoboye kwiga yiga na kaminuza ariko kuri iki gihe arakora kandi akora mu byo yize ku buryo ubona bimufasha abafite amapikipiki ariyo mamoto nabo tuzabakorera services zijyanye na maintenance y'amamoto aba nashishikariza rero ababyeyi cyane cyane gufasha abana kwiga ubumenyingiro